bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV Show tukiri uyu munsi rero turacyari mu munsi umwe n'ubundi wikurikiranya turi ku munsi wanze kwira wanze kurangira kubera wabaye mwiza cyane turacyari muri bya bihe by'ibyishimo bya Samantha uyu munsi turi nako muri kano kanya turacyari umunsi umwe navugishijwe kubera ibirori turi muri reception n'inyama zabaye nyinshi turi muri reception tumaze kwiyakira twe twicaye mu kajarida aho twiyakire tuvuga tutireka tone tuganirize mama wa Samantha ngira ngo n'ubwa mbere mumubonye abanze abasuhuzeho namwe n'ubwa mbere mumubonye ababwira amakuru ndetse n'uburyo uyu munsi ari kwiyumva tuguhaye ikaze mama muragufasha nasibazo murakoze mezuteze meze neza urasa neza rwose wambaye neza murakoze ikintu nakundiye nakunda isakoshi ye uyu mubyeyi no musirimu oya nukuri turi mu cyaro rata ikayonza ariko mu ndebere isakoshi afite isakoshi nziza nakunze nago nari kwereka kuyibereka rero urasa neza urakeye murakoze ntago wamenya kuri mu cyaro urakeye nyine ku by'umuntu atatekereza kuri muri abasirimu abantu mudukurikiye muri kubona basa cyangwa ntago bari gusa bimeze bite Samantha uri kumva Samantha uyu mubyeyi ni mama wawe yakubaye hafi wenda n'abandi bantu bake badukurikiye bababaye hafi ariko by'umwihariko umubyeyi haba hari akarusho ni ikihe kintu wamubwira ndamushimira cyane nyine buryo yambaye hafi n'uburyo yamfashije mu masengesho ni umuntu ukunda gusenga cyane ni nawe nanjye wanoje gusenga mbese imico yo gusenga ubundi niwe nayigiyeho umva rero ibintu byose akambwira ati dusenge ibyo ubona bidashoboka Imana izabigenza neza kandi bizashoboka ndamushimira rero ko yabaye intwari yanjye kandi rwose ni ukuri agira kwizera iyo akubwiye ati nge ndumva nizeye ko ibintu bizaba biraba pe n'ubu rero turi kumwe umva namushimira byinshi sinavuga nyine ngo mbirangize gusa ndamushimira cyane dufite umwanya muto ariko nagira ngo duse n'ababicamo kabiri tuzagira ikindi gihe cyo kuzaganira birambuye ku buzima bwa Samantha ku rugendo rwe rw'ubuzima rutoroshye yanyuzemo ariko kuri uyu munsi nagira ngo nka mama we utubwire hari urugendo yanyuzemo hari abasore bakundanye ndetse n'uwo bagiye kubana babyaranye ntabwo byari byoroshye kubona umwana abyariye mu rugo ukagira n'amahirwe niko nabivuga uwo babyaranye akaba agiye kumushaka bakaba ari babana nk'ababyeyi mwabyakiriye mute kugeza kuri uyu munsi ho bigeze igihe cyo kugira ngo mubakorere ubukwe ni ukuri twashimye Imana nanjye hagati aho ndumva nashima Imana twakomeje gusenga ubundi ngewe ngira impano yo kwihangana muri nge nagize kwihangana ibintu ubona bitagushobokeye iyo ufite kwizera ko Imana ishoboye byose birashoboka nakomeje rero kumusengera Samantha buriya ndamukunda birenze urwego rw'umwana mbese mufata mwita sheri wanjye kubera ko iyo nk'iyo umuntu yabaga atatuzi atazi uko bimeze yareba uko dukina uko tuganira uko tubwirana utuntu bamwe ntago bemeraga yuko n'abandi mama we bamwe baravuga ngo uyu ngo ni murumuna wawe mbese ibintu nk'ibyo ni umwana wa gatatu ariko rero akaba imfura mu bakobwa ubwo rero turakundana cyane mbese cyane yagejejeho nyine gahunda umushinga bafite nanjye nkora icyo kuwusengera ndasenga cyane cyane ko hari haciye igihe kinini burya ijambo ry'Imana icyo Imana ivuze kiratinda ariko ntabwo gihera ndibuka hari ahantu twasengeraga umukozi w'Imana aratubwira ngo uyu mukobwa afite ubukwe nibaza inzira byari bitaraba kugeza igihe yaje kujya i Kigali hagira i Kigali ndavuga se Imana ni wowe wavuze cyangwa si wowe nkomeza gusenga nge rero nzi gutitiriza mbese nzi gutereta Imana iyo natitirije mbese sindambirwa birakoreka ndasenga kugeza ubwo yaje kumbwira yuko bagiye kugira gahunda iyi ngiyi y'ubukwe mureba ndavuga nti Imana wari warabitubwiye ndashima Imana rero ibyo avuze ngo iyi jambo ryayo irariherekeza imyaka ibihumbi kugeza irisohoje kugeza rero uyu munsi mfite amashimwe mu mutima wanjye nanezerewe urabona ko Imana yabigenje neza yabibayemo ubwo rero mfite icyizere ko yatangiranye natwe izakomeza igasozanya natwe n'ibisigaye
twarabihariye kugira ngo abe ariyo izabijyamo kandi bisohoze. umuntu ashobora kugira Samantha afite inshuti nyinshi izo mu gihugu ndetse n'izo hanze. Abantu bashaka kugira amatsiko y'ukuntu Samantha mbere wenda igihe cyo gushaka kitaragera hari ukuntu uba ufite umwana nk'uko uvuga uti umwana wanjye ni inshuti yanjye, ni umwana wanjye akaba n'inshuti yanjye akaba n'umuntu twaganira byose. Uko mbere igihe cyo gushaka kitaragera hari ukuntu uvuga uti umwana wanjye mbona azashaka igihe iki n'iki, mbona atazashaka, mbona ukabona umwana nyine imikurire ye n'imitwarire ukavuga uti hano reka ntegereze nta mukwe nzabona. Mbese Samantha mu gukura kwe wamubonaga gute? Ese ibyo wamutekerezaga uko azaba ameze n'ibirora guhaye niko wabitekerezaga cyangwa hajemo n'amasengesho uravuga ati umwana ndabona bitazagenda gutya reka nze pfukame cyane? Samantha rero uyu yakuze ari umwana mwiza pe, ari umwana mwiza ukunda abantu, ugira ubuntu, ukundana n'abantu bose. Ahubwo noneho nkibaza ubuse azashaka ndera azashaka ngahora numva mfite amatsiko nubwo hajemo biriya bibazo, ariko numvaga Imana hari igihe kizagera ikabigenza neza ibiyetse ibisubizo, kubera ko narebaga ukuntu akunda abantu, ukuntu abana n'abantu bose. Noneho ubwo yari amaze nababwiye ko nta banga tugirana mbese hagati yanjye nawe, yambwira byose nkamubwira byose. Ati ubu n'abanyamahanga turi inshuti, barampamagara turavugana, abo hanze ni ukuri ntabwo nari mbizi, ariko naravuze nti nkurikije ukuntu yabyirutse akunda abantu, agira urugwiro rwose, n'abo hanze ntabwo yari bubure kumenyana nabo. Ubwo rero ni ukuri, ubwo rero byanshimishije cyane iki kirori Imana idukoreye. Iyi ni intangiriro ariko birakomeje. Hari abantu rero hari Samantha afite ababyeyi benshi, hari abafite i Kigali, hari abafite nabo hanze tuba tutazi ariko bavugana nawe baganira nawe. Hari abantu bagiye bamufasha mu buzima bwe butari bwiza agiye acamo, bakamugira akantu nyine inyunganizi ku buzima bwe. Nabo bameze nk'ababyeyi. Umuntu abura agize intambwe akora ku buzima bwawe ababaye nk'umuntu wa hafi wo mu muryango. Afite abantu benshi rero hanze baganira ndetse banamuba hafi. Wababwira iki nk'abantu babaye hafi umwana wawe? Hari abamusengera, hari abamuganiriza, mbese ku nama nyinshi zitandukanye. Wababwira iki kugeza kuri uyu munsi? Burya nubwo byabaye amasengesho, hari ayo hanze, hari ayo mu cyaro cya hehe, ariko Imana yose irayumva. Wababwira muri aka kanya ikintu nababwira aba bantu bari hanze, yagiye ambwira amakuru yabo mu buzima bugoye yagiye anyuramo. Yambwiye ko bafite inshuti zifatika zimufasha mu masengesho, ari mu bikorwa, mbese inkunga uburyo bwose bushobotse, ari inkunga z'amafaranga, ari inkunga z'amasengesho. Abo bose babikoze, Imana ikabigenje neza, tukaba tugeze kuri uyu munsi ibirori bitangiye. Ni ukuri Imana yo mu ijuru bahereza umugisha. Tugumane rwose. Umva umubyeyi yabimvuge nge nta byinshi nababwira. Imana igikomeza nyine baha umugisha kandi bakomeze n'ubundi nyine ntibagende, bagubaze babe hafi yanjye. Kandi ni ukuri nishimiye ko nyine noneho mama wanjye bamubonye, akaba n'abasuhuje, akaba n'abashimiye kubyo bankoreye. Umuhungu ntago wamuzanye? Oya nta kibazo, ariko mwaramubonye. Turamuzi, ariko uyu munsi nta kirori yatashye. Uyu munsi nta kirori yatashye kubera ko byabereye mu ntara, ni kure, kandi urabona hageze ariyenza. Ntago kumugendana byari bikunyorohera kubera ko nzi ko turi bukore nyine ibishoboka hakiri kare tugataha kare. Niyo mpamvu ntamuzanye, ariko Imana ikomeze baha umugisha kandi ndabakunda. Hanyuma turimo gusoza Samana, nagira ngo ugire ikintu ubwira mama wawe, ijambo rikuri ku mutima muri kano kanya. Ndumva rihari kandi riremereye. Burya ababyeyi ni ikintu gikomeye, batuba hafi bakadushyigikira mu byiza cyangwa mu bibi, bakatuba hafi. Uyu munsi ni ijambo wamubwira? Ijambo namubwira nuko mukunda mbere y'ibindi bintu byose. Ndamukunda nkuko yabyivugiye ati byarenze ubushuti, nanjye byarenze uko umwana wanjye nanjye mbura uburyo mufata. Ubwo rero nanjye ndamukunda cyane, kandi Imana ijye imuha umugisha, akomeza nsengera. Buriya aho mba ndi hose amasengesho yiwe abandi mu mugongo aransengera, kandi rwose uyu muhate wa mugani nko ajya bimbwira si ubusa ku mwami tuzagororerwa. Imana imuha umugisha, imwambika imbaraga, mbese nyine imwangurira imbago nkuko yazaguriye Yabesi, ikomeze kumukomereza mu buntu bwayo. Kandi nkuko abivuze ati iyi ni intangiriro, n'ibisigaye tubishyize mu biganza by'Imana. Twizeye yuko tuzagaruka none dufite amashimwe arenze aya ngaya.
Imana imuhe. umusaza rero ntabwo twabashije kuganira rero papa wa Samantha yahise yigendera yahise ajya mu kazi ariko mu bukwe tuzaba turi kumwe haracyari igihe cyinshi cyo kuzaganira na bano babyeyi ubu turimo gutaha amasaha yakuze tugiye gusubira i Kigali reka tubashimire mwese mwadukurikiranye ariko tubabwira ngo nkuko mwatubaye twatangiranye namwe ku gihe cya Samantha cya kera mukamukomeza mukamuguma inyuma uyu munsi akaba agize ibirori mukaba mukimuri inyuma tumugumye kugira ngo ibirori bizagende neza mu bushobozi dufite icyo ufite burya gifasha umuntu nubwo ryaba 100 cyangwa 200 ariko invitation mbere na mbere uzabanga utanga invitation abantu bari kumwira bati invitation ziri he ko atazitwereka neje bundi azaza azitwereke ariko tumugume inyuma twigeze mu kwa 12 kuri 14 rero hari ikirori kugira ngo tuzasoze ikirori neza tuzanabasure mu rugo babanye reka bahiro bagomba banze rwose bahaguruka yeyi bana bana amashyi rwose nicarire andi makuru ze kunyura mu gikari nyamubwire kugira ngo kuko bara nabo kubakwa ariko bavuga yuko amazina yabo nabo mwaba amashyi uko batumye abenshi tumenya nanjye n'ubwa mbere najyaga nyura hano ngenda ariko hano ntabwo nari nzi ko hateye gutya urabona ko ari ahantu heza urabona ko batumye tugera aha hantu ni umugisha rero marene nawe ntabwo tugenda tubabwira amazina yego Oya mutima gerageza kwifata Oya mutima gerageza kwifata Oya mutima cyapfuye kubona ukuntu bisa neza mukaniya akanyama umuhaye wa undi muyizane hano ahari hano mutereke ngaha buriya natwe ndumva nta kibazo umuntu yahita avanga indwara igakira cyangwa amasakunda oya nareba neza umutima wanjye uraremerewe umutima wanjye batangije kandi gikomeje turasaba Imana kugira ngo izakomeze idufashe twese nayo izagende neza nshimye Imana uyu munsi guhera ejo bundi twari turimo tubisengera tuvuga ngo Imana izadufashe ngo ni igihe cy'imvura ngo Imana izadufashe ngo uyu munsi ngo imvura ntizagwe
nuko ko Imana yabigenje neza burya Imana irumva bajya bava mu masengesho y'umunyagara ubwo rero Imana yabyumvise nshimye Imana ku bw'abana bacu ku bw'uru rugendo batangiye nshimye buri umwe wese waje kwifatanya natwe muri rusange kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza ndabashimira rero mbikuye ku mutima kandi ni ukuri burya ngo ibintu ni abantu turizera ko Imana izadushoboza twese namwe ikabashoboza mukakomeza kudushyigikira no gushyigikira aba bana bacu Imana yo mu ijuru ibamugisha umuntu w'abana kuko iyi ntabwo biba byoroshye uru ni urugamba rutoroshye kandi muzi ko imbere hari gahunda zindi zikomeye z'ubukwe ariko uko biba bigenze neza n'Imana izabigenza neza bisigaye gusa turabashimira kuko hari benshi babana bakaba ari imyaka bagiye basezerana ariko umwana namubwiye rero mbere ya byose ibyo ubanza gukora byose ndi kubona hano hanze ko ibintu bimeze mbere yo kuza no kwirega no kujya gute mubanze mujye mu buyobozi maze mugiye kwirega mu buyobozi arambwira ati mura twese twabiteguye dufite gahunda nziza reka abasaza baze mubabone bamenye n'iyondi hanyuma ibisigaye nabyo tuzabitunganya yaraje aza mu ikarisa hariya arabivuga imbere y'ikarisa arihana baramubabarira baramwakira ndetse biteguye no kwakira Gilbert hariya muri katedrali nziza cyane niba mwakira mwahabona ubu rero Gilbert agiye kuba umwangirikani bizatangaza niba basenganaga nabo bakabara baye umwangirikani batavuga ati Samantha aramujyana uko bigenda burya ni gahunda z'Imana Imana ibarabipanze ushobora kwibwira ngo uzakora gutya uzagenda gutya ariko ntabwo uzi imbere yawe ibyo Imana yateguye hanyuma rero nuko bageze baza kwivuga bose ni kubisengera cyane kuko ntabwo byoroshye twararebye rero inahangaha urabona ko dufite ahantu heza cyane dufite n'ahari heza dufite ahandi hantu hari heza cyane ariko twabishyize hariya mu buryo bwo korohereza abantu hari abazava mu Mutara hari abazava Rusumo hari abazava i Kigali impande zose turabona uti aho kubazana n'ahangaha nibura yanavuye muri Rugondo reka tujye kuri kaburimbo i Kayonza niyo muri urwo rwego twabishyize i Kayonza kandi igihe ndize nashidikanya nubwo muzi ko muri ibi bintu murabona imvura agiye igwa nabi ibishyimbo byagomba kuba byeze ibitoki byagomba kuba biriho ibirayi byagomba kuba biriho ariko ubu nta kintu gihari kubera gahunda y'Imana Imana rero ifite ahantu icisha ngo itera amapfa itera mu bitayi hari aho uca natwe turi mu byaro ugasanga bafite ibirayi byiza bigiye kwera hari aho usanga ibitoki ibishyimbo bigiye kwera hari aho usanga barimo kubiba n'uyu munsi barimo barabiba ubwo rero ni ukuvuga ngo Imana ibidashobokera abana ku bana birashoboka Imana izabikora neza tugomba tubasengere rero urugendo batangiye ni byiza kandi ubu babaye umugabo n'umugore babikoze nk'uko babiraye hariya byabaye byarangiye mugende mwibanire noneho hasigaye rero muzazi ku itariki 14 muzazi Imana ibihereza umugisha babihereje umugisha imbere y'abantu imbere y'amategeko ubu byarangiye ntabwo akiri umukobwa nta kintu ngurira nta kintu umusore ubu byarangiye rwose ubu gutahana nta kibazo niyo mpamvu rero tubashimiye kandi tubasabira kugira ngo ibisigaye Imana izabigeze neza ndabona bakira aho ngaho ahasigaye mwakoze gutegereza ka reception tuzakora n'izindi ziryoshye cyane Imana izabikora neza Imana ibamugisha kandi igera mu